Sasa ni ukwanga icyo gihe abasirikare muri iyo myaka barazaga bagatwara abana bose bakiri bato bakabajyana ku rugamba. Baraje batwara akana Rumpelstiltskin yari ahari, cyangwa se ati ko muri cyambaye badge se y'uwungirije DASSO kandi ukuyoboye yapfuye. Uzuza imyaka 14 ryari? Harabura iminsi 2 ngo nuzuze imyaka 14. Akana kivuyemo. Ujye wuje 14 bahita bakujyana ku rugamba. Sasa yabajije na Rumpelstiltskin ati: "Uyu mwana wawe se nawe wamwigishije kwirukanka akaba ikinyabwoba nkawe?" Sasa uyu musaza ngo kera yahoze ari umusirikare, batangiye kumuteza akana kati: "Iki gisaza kera cyahoze ari igisirikare bagenzi bacyo, urugamba rukomeye kibata ku rugamba kiriruka, kigarutse mu rugo umugore wacyo abonye ko amenye ko cyataye abandi basirikare ku rugamba kigahunga, ahita yahukana, aravuga ati: 'Sinabana n'ikigabo nk'iki gisiga bagenzi bacyo ku rugamba kikigwara.'" Imbega umwana arumva nzira ufite bukwemerera kuba wakwimika nde? Wakwimika sheriff. Undi arabwira ati: "Ariko amategeko y'umujyi, town charter, ayoboye w'umwijima, imbaraga ze wazigira, kuki utigirira icyizere?" Wufashe icyo cyuma wese izina rye rihita ryiyandika kuri icyo cyuma, bivuze ngo icyo cyuma giha uyoboye ziriya ngabo imbaraga, niwe wagenda ukareba, cyangwa se aho kugira ngo utunge icyo cyuma ukontorore uwo muyobozi wabo w'umwijima. Wumva ndi muri mugiye guhangana mu matora, muraza guhura uyu munsi. Ati: "Umuyobozi afite icyuma hariya kirimo maji, icyo cyuma ngomba kugenda nkakiba ibwami twifashishije bino biturika." Ati: "Baze mfite izo mbaraga, nimara kuzibona nakwibohora abantu bari baranjujubije, tugere ku kintu kinini gihambaye." Bigaragara ko ari we wabikoze. Ati: "Nabikoze kugira ngo tugere ku kintu kinini gihambaye." Tanze kugira ngo utsinde amatora. Bigaragara ko uno mugabo kari agapangu ke. Wibuke ntabwo ashaka ko meya yimika cya kinyamakuru cy'icyirabura cya Sidney ku busheriff. Sasa icyo yakoze ni iki? Yagiye atega umuriro kwa meya, kuko yari abizi ko uyu mukobwa ari buze kuba ariyo, ngo uyu mukobwa noneho aze gukiza nde? Aze gukiza meya. Abanyamakuru bahita bamufotora, uyu mukobwa yita intwari, bamwita intwari abaturage, ku buryo najya mu matora uyu mukobwa abaturage rero baza gutora bavuga ati: "Wa mukobwa ni intwari." Uyu musaza niwe wari wabipanze. Ndagira ngo wumve amagambo umugabo w'umwijima yamubwiye ahageze. Yaramubwiye ati: "Umva nkubwire wa kagabo we, uriya mwana ni intwari, ntabwo ujya ubibona ko atari ikigwari nkawe? Aha tushobora rero gutanga ubuzima bwawe utazi ko uri kugerageza gukiza ikinyendaro cyawe, uriya atari umwana wawe madamu yagutuburiye." Umusaza ararira. Wa muriro mwabonye waturikiye kwa meya bari bawuteze, wo setup bari bawuteze, ntabwo ari umuriro watunguye. Ati: "Nyakubahwa Gold muzi, baramuzi muzehe Rumpelstiltskin, ati yari yansezeranyije ko azamfasha amatora akanshyigikira, ariko sinari." Sasa umukobwa arabwira ati: "None se ofisiye kuri hano arabizi ko atatsinda amatora?" Ati: "Abaturage nta kindi bagutoreye, babonye ufite umutima ukomeye ku buryo ugeze n'aho ushobora gufata umwanzuro wo guhangana n'umugabo batinya ariwe Mr Gold, niyo mpamvu bagutoye." Ati: "Abantu bose batinya Regina Meya." Wumva amagambo hano, ndagira ngo usobanukirwe neza. Ariko buriya abantu nubwo ubona batinya meya, ni njye batinya kurusha meya, ni njye batinya cyane. Hey! Nzi uburyo menyamo ubugingo bushaka kugera ku kintu uko byamera kose. Sasa ni ukuvuga ngo uno musaza utagira ngo agiye kurakarira Emma Swan, biriya Emma Swan yakoze byo kujya imbere y'abaturage akamusabye akavuga ngo niwe waneze umuriro, ibi byose byari imipango y'uyu musaza. Yari abizi ko uno mukobwa afunze umutwe, atega umuriro. Amaze gutega umuriro, umukobwa aje arabimwemera ko ari we wawuteze, agira ngo umukobwa agende amuteze abantu muri public, maze namara kumuteza abantu muri public abaturage bavuge bati: "Wa muntu wa muntu reka tumutore abe sheriff." Ibi byose yari umupango w'uyu musaza, yari abizi ko uyu mukobwa azamusebya. Ati: Twigeze kugirana deal, njye nawe twagiranye amasezerano ko hari icyo uzamu byibuke wa munsi atuma Cinderella amurekera umwana we yari ari we wamuguze. Arabwira ati: "Umunsi tugiranye amasezerano, umunsi nakwatse ikintu uzakima." Ati: "Naje kuvumbura ko ideni undimo ry'icyo nzagusaba icyo ari cyo cyose ntacyo aramubwira, utazabasha kurinyishyura neza. Ndavuga ati reka mbanze nshaka uko nkora uko nshoboye ube sheriff, numara kuba sheriff nibwo uzabasha kunyishyura." Ese agiye kumukoresha iki? Bivuze ngo uyu musaza ashaka ko uyu mukobwa aba sheriff, namara kuba sheriff abone kuza kumuteza ingara, amubwira ati: "Nyishyura ibyo twasezeranye." Wibuke uno musaza mugirana amasezerano, atarakubwira icyo uzamwishyura, ukazakikubwira ari we ugishatse.